umva muri icyo cyumba harimo ibintu bashakaga kutabona ngumenye makuru yacyo urumva neza urumva none kuki bambuje kujya yose kuki bose bambujije ariko na gaheri nawe ni umwana mu uri agakokaye ubona ucurika koko ubona ngana nawe koko ntago ngucurika mukecho oya wivuga ngo ntago ngucurika ahubwo urenze no kuncurika rake Caramba, você sobra sinzire com isso, Bioca? Essa mala de janine está se na limpa com chari de honga. Nadia, menina, nem ranum vou meter no largo. Você nunca vou hitam de oca. Põe a Bionvica na garaque. A rubra comer. Ah, coma. O buzimino bem baia, homo mucaia gaxis. O Abirunvica nem huruzi yokuango, jeu anguimo do kirangonze. No cubo tem hango kajirano murugo. No cura rubo jebu da bianho. Muru. Munu na cabocha. Ah, rumutimo subia mundo. Não, Gayari nawe ajya ku muryango wo hirya. Izi ntambara narwanyeyo. None rake. Ubwo muri iyo nzu harimo abantu rero sasa. Niba abantu bangaga ko ubabona. Soso we namubwiye ni soso namutonganyije ndamutonganya ndamutonganya. Ndanamutuka. Urumva? Ndangije ndamubwira ati none ahangaha nkubone mu rugo. Yewe ndumiwe. Ubwo aragenda. Niba yagiye, niba yahagaze ku muryango. Nibyo ntazi. Sasa nsigara mpangana na Gayari kuri wa muryango ari kwiserire neza. Não, não, não. Ugo wasanga mutoni na wariyo yararukiye
cyangwa wenda ari mu yindi nzu baziranye atariri abanyarirenga wasanga bafite n'indi nzu nase biriya nibiki ubwo neza birandenze none sosaga hakana ngo avuye gusenga yiriwe mu nzu z'abasore afungiranye soso namwati ngusange mu rugo abanza kwanga be kugwe yaguduka ryakare ngo mwanyirukanye ngo ntawe nyirabwati ngenda avuze ngo njya mu rugo ahubwo soso ntago yagiye yagumye ku muryango aratwumviza ngo yasotse n'ubundi nshyira mu rufunguzo naye ntaka ni ubwo ngiye gusingiraga yari mufate mu ijosi gutya duhanganye birumvikana cyangwa ngiye muvunagure ariko nari nzi ko tekinike ndi bukoresha ari ukumurya amenyo ni ukuri ko nta kindi nari gukoresha ntacyo nyima numva neza neza namaze umujinya waje nawe wari wawukokinze ndabyumva numva umuntu arakomanze umuntu wahe soso nyine soso ubwo barakomanze arongeye ahondagura icyuge kugipango kuruje ubwo ntago yasohotse kuko yanjije yanamwohereje ndongera ndafunga ku mamo ahubwo yagumye ku muryango yumvaga ibyo turi yego urumva yumvaga ibyo turi mwagiraga yumve neza niba ndi bubavumbure yego ntago yagiye arakoma aza yahwereye umutwe yikanda arira ati mama baramugonze ntago wumva ya mitwe yabo rake urumva ko sosowe urumva neza ubuzumujinya ngize wiki mwase nyine urumva yataza ngacuka ngo barakugonze nze niruka sinari kuvaho menye ibintu amarorwa nyirizi nakorerwa muri nzu ya professor yagira ngo nyine uvanga aho yabonaga wanze kuhava musisira kuri gayeri na ubwo yahatambamye abonye umwohereje ahita byanga yagira ngo ugende utabona ibibera muri iyo stress zirongeye ziraje babarira niyo yihangane rake ihangane urumva ko aricyo gihuha yagukubise ngo imodoka irangonze bego umwana mubi Sanawe gaye ngiyo wiriwe neza ngiriwe amakuru Kira gatete. Ei. Ele zoou para. Gatete você não abre nem chara nem mande se. Mahoro. Aqui vai zorgos. Tiro de tudo te chara se o cabujo com a gaze. É gabriel mona vai nem cheni de tirar tirar. Ane sura gens guanei. Já narinje hano kuba ikibazo cya soso nahuye nahuye nacyo kimeze gite gaye ese ikibazo gihari ejo urabizi ko hari hari gahunda yari akubwiye ukuntu nyine njya mutuma nkamutuma namuhereje nyine rwa rupapuro sinabigusobanurire sinabigusobanurire hanyuma se nyine nuko soso je akigera ahangaha yaranzaniye urupapuro agarutse mumusubizayo nanone arongera ziwanjye urumva nge no kubona mbona nabwo aherekeranije naso narak umwe yabaye akinjira none nawe mbona ngo ariko kaye ubona ucurika koko ubona ngana nawe koko ntago ngucurika mukecu oya wivuga ngo ntago ucurika ahubwo urenze no kuncurika none se iyo mbeshya ngo urupapuro ngo soso ngo ararujyana ngo akongera akarufata ngo akarugarura ngo akarukuzanira ubundi soso yahura muri iyo sirikirasiyo urumva byazaherereza hehe none se ndakubeshya kugira ngo nunguke iki kaye ntukambeshye nk'ubu se ndakubeshya turangana ikibazo cy'abana b'ubu nyine ntabwo mucyubaha ubaye unyubaha ukona ko ntangana nawe ntabwo wambesha ngo ushushanye cyangwa soso ubwo ashushanye nkaho ntareba rega buriya ni uko umuntu ashobora no kubwiza umuntu ukuri wenda bitewe n'uko yamubonye wenda mu cyiciro mu gihe cya mbere akumva ko amubeshya ariko nta kintu umubeshyaho ni uko biri none se kuvuze ngo yaje ngo washoreranye na Lucky Lucky we yakugize ati nakuze ibintu yankore yahageze ejo yagukoze ibiki baraje umwe nyine soso yarahageze nko mu minota itatu mbona narakaraje narakarakomanga ariko yaraje gukora amasuku ndamukingurira ati nje gukora amasuku sinange namukinguriye nyine nge nayo nibereye mu byanjye mu cyumba akomanze soso baraje aramukinguriye
ibintambara ngaho Lucky noneho rero aragiye ajya mu masuku ye ariko numvaga banatongana noneho akaraza duhurira ku muryango w'icyumba cyaho ndyamo ati ndashaka kureba mu cyumba cyawe ati se none habaye iki ngo ndashaka kukirebamo n'ibiki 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 namubwira nti se ko nawe kora amasuku kuko nta kibazo gihari naha ngaha muri salo kubona nabwo hari ikibazo nabwo hatameze neza ntiwabukora naho nganange nkaba nanitunganya ahubwo neza